Bakunzi baturwanya kandi we n'akarengane iwacu TV manje kwa suzuza mbabwira ngo nimugire amahoro y'Imana mbifuriza umwaka mushya muhire ni nge kuri Imana Toneste uje kugira ngo mbahe zimwe muri update za makuru ari kugenda atambuka nkuko bimaze kugaragara RDF ariyo yita M26 muri uwo mutaka nkuko babikoze muri kwa gutekinika kwabo wamaze gufatirwa igoma baca ibyo bica abantu bajugunye mu byobo ndetse hafashwe itsinda rinini ndagira ngo mumanze mukande sabone watarakanze kuri sabone kuri twanyakandoyi mukande kukayogera munsi mukande kuri like kugira ngo uko dushyize ikiganiro mujye mukibona kandi nkubagirwe n'u Rwanda twifuza nayo ni sheni yanyu mbabwire ko ako gatsiko ka FPN Inkotanyi nyuma yo kwica abantu igoma nkuko kagiye kabikora muri ba technicien bako nkuko ntawe mye kwivuga ko bacengeje abatekinisiye igoma bagashimuta abantu bakica abakire bakica abayobozi ibyo kongwe amazi kubivumbura ndetse hafashwe itsinda rinini ibyo namwe mu makuru ngabasangira ngendo impirimbanyi mukomeze gutanga kugira ngo igihugu cyose akarere kose ndetse n'abaturanyi babashe kuvumbura amayeri y'iyi ngoma karinga ibyo biraza kujya hanze mbive imuzingo mu kanya gatoya ese hari amakuru ari guhihwiswa hirya no hino ibinyamakuru bitandukanye ndetse nibyo muri Kongo ndetse namakuru ubwacu turi kumva cyangwa se turi kunuganuka kuri tele ese koko mu ntara y'uburengerazuba ahitwa mu burengerazuba muri detache za gisirikare haba hamaze kujugunywamo za misiri ebyiri nibyo cyangwa sibyo ese ni misire cyangwa se na marokete ajugunywa mu birindiro ku butaka bw'u Rwanda ibyo ndaza kubaha amakuru yabyo nyavi muzingo mu masaha ari imbere ndiho ndabikurikirana abakomeje kubimbaza ndacyabikurikirana muhumurerega nabwe ko uyu mwaka ari uwo mwaka wo kwibohora kandi n'umwaka inyana igomba kuvukamo kuko ni igihe cyiza cyo kwinjira muri gakondo yacu Uwiteka yatwemereye M23 imaze gutangaza umuvugizi wayo ko ibice bafashe bigomba kwigenga bisobanuye ko bagiye gucamo igihugu mo kabiri cyangwa se bamaze kugicamo kabiri ko aho hantu ubutegetsi bwa Kinshasa butazigera buhafata harimo ibintu byose byinshi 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 insengero ndetse n'amaduka n'ibindi n'amashuri ibyo byose ngo bariho bararekama ngo hatarazwa ariko mbabwire nti ujya gupfara samba Kongo ntekereza ko iri determine kuba kurwanya umwanzi wayo kare ya gatsiko iriya ni Kigali iriya na RDF ije gutera igihugu cya Kongo nko tutahwemye kubivuga nizere ko muri maso kandi nyaboneka nyaboneka muwe maso ingoma karinga igende kandi igende yonyine u Rwanda uyu munsi ubwoba ni bwose bitewe n'abasirikare bari kusirikira hirya no hino ku mipaka ubwinshi bwabo ndetse urabona ko ibintu byose byamaze guhinduka abaturage bameze nk'abantu baririye ikintu kigiye guturika kuko buri wese ntacyo ari kuvuga ariko bazi ko hari kigiye guturika ubwo rero ukunda u Rwanda yarusengera ariko dusaba abasirikare abapolisi kwitandukanya n'iriya ngoma karinga kwitandukanya n'iriya ngoma y'abicanyi kwitandukanya na FPR Inkotanyi kandi buri wese akabikora nk'umunyabwenge mu bwenge bwe murakoze ndabashimiye buri wese agumye guharanira kwibohora mwese mugire umunsi mwiza mwibuka gukanda kuri like asante.